Yes, kubwa neza cyane akomeje kugenda akurikira Charlotte TV nizirakomeze neza cyane hano ndi henshi kabisa yatandukanye wa uri mu Rwanda waba uri mu mahanga rika ngusuze cyane kabisa nkubwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe rero rekana nagushimira cyane akomeze kugenda atwerekaka kudushyigikira ukora subscribe ugakora share ndetse na comments reka nkubwire nti uri umuntu w'umugabo cyane Imana igihe umugisha rero muri aka kanya rero nkuko tuba tugenda tubazanira amakuru menshi cyane yatandukanye hageraho muri kubibona ku mafoto ku mubyukuri hariho amafoto ateye ubwoba hariho inkuru mu byukuri ibabaje cyane ngira ngo muri kubibona ku mafoto mu byukuri ko atari ibintu byiza njye kukubwira ko rero mukanya hari amuka rereka Rubavu amaze kubera impanuka ikamyo yayo imaze guhitana abantu babiri barimo n'umupolisi rero ushobora kubaza ati se ibintu byabaye ryari byabaye mu byukuri byabereye hehe niki cyabaye imbarutse y'impanuka nibyo ngira ngo rero nkubwira ariko we nimba utarakora subscribe ikore ndetse nakane no kukazogera kugira ngo ugibone amakuru menshi cyane tubugenda tukugezaho neza cyane hano kuri Charlotte TV. Rese rero nje kukubwira ko rero kuri uyu mugore wa kuri iki cyumweru atariki ya 26 werurwe cyangwa kwezi kwa gatatu umwaka wa 2023 impanuka ikomeye cyane kabisa bihariya mu karere ka Rubavu ahitwa kwa Gacukiro winjira mu mujyi wa Gisenyi aho ikamyo yagonze moto yari iri imbere yayo yari itwaye umupolisi warushinzwe guhuza police n'abaturage cyangwa inspector of police ari mu karere ka Rubavu aho uyu mupolisi yaratwawe n'uyu mumotari maze imodoka irabagonga bose bita ko bitaba imana rero ibi byabereye mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu mu kagari ka Nengo winjira mu mujyi wa Gisenyi neza neza amakuru rero y'impanuka yemejwe n'umuyobozi wa karere ka Rubavu mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru igihe aho yagize ati amakuru y'impanuka ni ukuri ikamyo yaritwaye imyaka yerekezaga mu mujyi wa Gisenyi mu karere ka Rubavu yagonze moto yaritwaye umupolisi ushinzwe guhuza police n'abaturage cyangwa inspector of police ari mu karere ka Rubavu rero uyu mupolisi witwa Niyonsaba Drosse ndetse n'umumotari wari umutwaye bakaba bagonzwe n'ikamyo maze bahita ko bitaba imana bahasiga ubuzima rero nakubwira ko abaturage abo mu murenge wa Gisenyi babonye impanuka iba babwiye ikinyamakuru igihe ko iki kibazo aci umuhanda akimaze igihe kinini mu by'ukuri kandi ko babibwiye ubuyobozi ko habera impanuka nyinshi ariko kugeza ubu ubuyobozi bukaba bwari butaragira ikintu bukora kuri iki kibazo rero kuri iki kibazo nakubwira ko umuyobozi wa karere ka Rubavu nkuko tubikesha ikinyamakuru igihe abwana Kambogo Il Defense yabwiye igihe ko barimo gukemura iki kibazo ku buryo aburambye kugira ngo izi mpanuka zato na hato zihabera ntizizongere kuba cyangwa zigabanuke yayibivuze muri amagambo rero agira ati turimo gukora umuhanda uzajya ukoreshwa n'amakamyo kandi imirimo yawo irimo kwihutishwa no muhanda rero uzaturuka ku murenge wa Rugerero werekeza mu murenge wa Rubavu awinjira mu mujyi wa Gisenyi utanyuze ahitwa nk'uko kwa Gacukiro rero meya Kambogo Il Defense wa karere ka Rubavu yanakomeje avuga ko uyu muhanda uzaba wuzuye muri Kamena umwaka w'ibihumbi 2023 rero mu bindi byangijwe n'impanuka harimo imodoka itwara abagenzi mu buryo bwa rusange ndetse na Daihatsu yari itwaye inka aho rero inka imwe muri izi hatse yari itwaye nayo yahise ko ifa kabisa itako ihasiga ubuzima rero nakubwira ko kugeza aka kanya inzego z'umutekano rero zamaze kubyemeza ko iyi kamyo rero yari iyi kamyo yaritwaye imyaka ari ariyo yacitse fire maze iteza iyi impanuka mu by'ukuri kikaba ari cyo kintu rero cyatumye cyangwa kikaba ari yo mbarutso y'iyi impanuka mu by'ukuri nkuko inzego z'umutekano ubwo zahagiraga zahise ko zitangaza icyabaye imbarutso y'iyi nuka rero reka ngushimire cyane kabisa ngenda nkubwira nti rero komeze kudushyigikira ukora subscribe mu byukuri nawe nuzaza unananyurwa n'ibiganiro cyangwa ushimishwe n'ibiganiro tukugira tukugenda tukugezaho ugikora share mu byukuri ndetse unashyiraho igitekerezo cya kuko bintu biratomotiva cyane rero reka nkubwire ngo amahoro y'Imana komeze kubana nge nitwa Shalom ciao shalom shalom.